Yesu ashimwe bene data, ndabasuje mu izina rya Yesu. Imana y'amahoro ikomeze ibane namwe aho muherereye hose mu mpande enye z'isi. Imana ikomeze ibiteho kandi bagirire neza. Tugeze muri wa mwanya mwiza wo kuba imbere y'Imana, tugiye gutangira dusenga. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, dushimiye ko abanye natwe ukaturinda. Mana wagize neza, icyubahiro ni icyawe. Tugeze mu mwanya mwiza wo kuba imbere yawe, duciye bugufi twese tuboneze rwose, dukure mu gahe hose watugaragayeho, mu byo twavuze, mu byo twatekereje, mu byo twakoze. Twese tuboneze rwose, utwigisha amaraso y'umwana wa Yesu Kristo. Ukimara kutubabarira, uzubane natwe muri uyu mwanya wo kuririmba. Nyemerere iyi ndirimbo ikubere umubavu uhumura neza, kandi uyu mwanya w'umugisha ntube imfabusa kuri twe. Icyo twanze no gukora kwa Satani n'ingabo ze, mu izina rya Yesu Kristo dutumiye Imana, Umwana n'Umwuka Wera ngo bibane natwe none n'ibihe bidashira. Amen. Tugiye gukomeza turirimba indirimbo ya 249 mu ndirimbo zo gushimisha Imana. Nitegereje umusaraba, Yesu yadupfiriyeho, nkubonye ndamutakambira, wambabarire. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe. Imana ishimwe kuko inkiza imbaraga z'ibyaha zose, bituma Yesu ambamo neza, akantunganya. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe. Ya soko nziza yoza ibyaha, nejejwe nuko nayinjiyemo, niyo Yesu ahora anyirisha, niyanyejesha. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe. Ngwino kw'isoko ngari nziza, ca bugufi wamutindiwe, jya ku birenge by'Umukiza, ngwagutunganye. Yesu Mwami ahimbazwe, izina rye ryogezwe, yanyogesheje amaraso ye. Yesu ahimbazwe. Amen, amen. Muririmbyi aratubwiye ngo nitegereje umusaraba, uwo Yesu yadupfiriyeho, nkubonye ndamutakambira ngo ambabarire. Imana ishimwe cyane bene data. Umusaraba niwo watumye dukira, kuko Kristo yemeye kujyaho akawubambwaho, agapfa, agashinyagurirwa, agakubitwa, agatotezwa kubera njyewe, kubera wowe,
uyu musaraba Yesu Kristo yadupfiriyeho tujye tuha agaciro, tujye tuwuzirikana. Umuririmbyi yuzuye umwuka aravuga ngo ndashima umusaraba, ngo ndashima ya mva nziza, ngo ariko cyane cyane ngo ndashima umwami Yesu. Haleluya! Bene data, turashima umusaraba, turashima umusaraba Yesu yadupfiriyeho, turashima ya mva nziza, ariko cyane cyane turashima Yesu Kristo wemeye kubambwa, wemeye kujyaho, wemeye gushinyagurirwa, wemeye kuba icyaha kandi atigeze kumenya icyaha, kubera wowe, kubera njyewe. Imana ishimwe cyane. Yesu nahabwe icyubahiro kubwo kudukunda cyane, kubwo kudukunda urukundo rwinshi, akemera imibabaro yose, intimba zacu akazikorera, intimba zacu akazishyiraho, ibyaha byacu akabizira, kandi watarigeze gukora icyaha na kimwe. Turashima rero Yesu. Ni ukuri mujye mureka ubu buntu twagiriwe buri munsi tujye tubuzirikana. Nitubora tubuzirikana mu mitima yacu, bizatuma dukiranuka ku gato no ku kanini. Niduhora tubizirikana mu mitima yacu, bizatuma tutakora iby'Imana idashaka. Imana itugirire neza. Ubu buntu twagiriwe tujye tubuha agaciro buri munsi. Imana ishimwe cyane. Ngo Yesu umwami ahimbazwe, ngo izina rye ryogezwe, ngo yanyogesheje amaraso ye, Yesu ahimbazwe. Imana ishimwe cyane. Bene data, Yesu nahimbazwe, Yesu nashimwe ibihe byose, Yesu nashyirwe hejuru ibihe byose, kubera ko yakoze igikorwa gikomeye. Hari habuze umuntu n'umwe, ari abamarayika babuze, ariko we aravuga ngo ndemeye, ndamanutse. Haleluya! Ngiye gucungura ubwoko. Imana ishimwe, Imana ishimwe ko Yesu yemeye kuza kubana natwe, ko yemeye kuza kudupfira kugira ngo tubone ubugingo buhoraho. Imana ishimwe. Ngo izina rye ryogezwe. Haleluya! Bene data, nimwogeze izina rya Yesu, kuko ibyo yakoze birahambaye, kuko ibyo yakoze ni iby'igiciro cyinshi. Ni ukuri, mbega ntabwo twabona igiciro tubyishyura, ariko nimureke tumwogeze, tumubwire abatamuzi, tumubwire abamuhakana, tumubwire abatari bamumenya, tuvuge hose izina rya Yesu, kuko izina rya Yesu rirabohora, rihindura amateka, rihindura ubuzima, kandi tubwire abantu ko muri Yesu ariho tubonera ubugingo. Imana ishimwe, Imana ihimbazwe. Ngo yanyogesheje amaraso ye, Yesu ahimbazwe. Bene data, twari abanyabyaha, twari babi, ariko Yesu atwogesha amaraso ye. Haleluya! Imana ishimwe. Ni ukuri, ngo Imana itubonyeho amaraso, ngo ntiducire urubanza rubi, ngo ahubwo twite abakiranutsi. Imana ishimwe. Imana ihabwe icyubahiro, kandi turashima Yesu ko yatwogesheje amaraso ye, akatweza rwose, akatuboneza. Twari twanduye, twari babi, twari turi kwivuruguta mu bidafite umumaro, ariko atwogesha amaraso ye. Ayo maraso ye n'uyu munsi aracyatemba. Haleluya! Niyo mpamvu ninginga umuntu wese, ni ukuri amaraso ya Kristo aracyatemba. Ni ukuri, niba hari icyo wakoze atishimira, niba hari ibyo wagendeyemo bitari byiza, amaraso ya Kristo aracyatemba. Ca bugufi, akogesha amaraso ye, nawe ukiranutse. Imana ishimwe. Ngo Imana ishimwe kuko inkiza imbaraga z'ibyaha zose, ngo bituma Yesu ambamo neza, akantunganya. Haleluya! Haleluya! Imana ishimwe kuko idukiza imbaraga z'ibyaha zose. Haleluya! Ngo bituma Yesu ambamo neza, akantunganya. Ni ukuri, umuntu yamaze kwihana, akava mu bibi, akava mu mwijima, akava mu bidafite umumaro, Yesu amubamo neza, agahora amutunganya. Haleluya! Bene data, ndabinginga kugira ngo mwimike Yesu mu mitima, ababemo. Haleluya! Kandi ndagira ngo mbabwire ngo Kristo ntajya abangikanwa, umwijima n'umucyo ntibibana. Kristo ni umucyo uri muri twe, ariko ndababwira ngo mwirinde ikibi n'igisa nacyo, mukiranuke, kuko Kristo ntajya abangikanwa. Imana itugirire neza. Ngo ya soko nziza yoza ibyaha, nuko yanyinjiyemo,
niyo Yesu ahora ankirisha, niyo anyejesha. Imana itugirire neza, ya soko nziza yoza ibyaha yanyinjiyemo. Oh haleluya! Ya maraso ya Kristo amwe yaviriye ku musaraba niyo yoza ibyaha, niyo adukuyeho ibyaha. Ni ukuri Yesu niyo adukirisha kandi akanayatwejesha. Imana itugirire neza. Ayo maraso ya Kristo, oh haleluya! Aya maraso ya Kristo ntazigera ashira imbaraga. Aya maraso ya Kristo aracyavuga. Aya maraso ya Kristo aracyakora. Oh haleluya! Aya ngaya niyo Kristo atwogesha kandi niyo adukirisha. Imana ishimwe ko Kristo yemeye kumena amaraso ku bwacu, ko Kristo yemeye kumena amaraso ku bwawe kugira ngo ubone ubugingo nanjye mbone ubugingo. Imana ihabwe icyubahiro. Ngwino ku isoko ngari nziza, ca bugufi wa mutindiwe, jya ku birenge by'umukiza ngo agutunganye. Oh haleluya! Bene data, ni ukuri ndababwira ngo mwebwe mutari mwaza muri Yesu, mwebwe mukiri mu mwijima, mwebwe mukiri mu bibi, ni ukuri nimuze ku isoko ngari. Oh haleluya! Muce bugufi, muze ku birenge by'umukiza kugira ngo abatunganye, abakure mu bidafite umumaro. Oh haleluya! Imana ishimwe. Ni ukuri turashima Imana ko yadukunze urukundo rwinshi, ikatwereza umwana wa Yesu Kristo. Yari amufite ari umwe, ari umwana w'ikinege. Bene data, urukundo Imana yadukunze ntawarurondora. Ni ukuri ntawaruvuga ngo arurangize, ariko turashima Imana ko yemeye kuduha umwana wayo. Oh haleluya! Kugira ngo umwizera wese atarimbuka ahubwo abone ubugingo. Niyo mpamvu nkwinginga wowe utari wizera Yesu Kristo, ukuri ngwino umwizere, ngwino ku isoko ngari, ngwino uze ku birenge by'umukiza agutunganye, kuko muri Yesu Kristo turatunganywa rwose, kandi muri Yesu Kristo niho tubonera ubugingo. Ni ukuri, niwe nzira n'ukuri n'ubugingo, ntawe uzajya kwa data atamujyanye. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo utari wamwakira uze umwakire, ntabwo uzabyicuza. Ni ukuri ntuzicuza gukurikira Kristo, kuko ni amahitamo meza. Kristo ni inshuti nziza, Kristo ni umujyanama, Kristo aduha amahoro. Oh haleluya! Ngo amahoro yasaha abantu be, ngo atemba nk'uruzi, ngo ab'isi ntibayazi. Bene data, ndagira ngo mbabwire ngo muri Kristo tuboneramo amahoro atajya amarwa n'ibihe. Muri Kristo tuboneramo ibyishimo utakura ahandi hantu. Muri Kristo tuboneramo kugubwa neza utavana ahandi hantu, kandi ikiruta byose tumubonera mu bugingo. Nyemerera rero utari wamwakira, mwakira. Igihe ni iki, ejo ntuhazi. Muri isi turi abashyitsi, turacumbitse, iwacu ni mu ijuru. Ni ukuri ndagira ngo nkwinginge kugira ngo aya mahirwe ntagucike, kuko uri mu gihombo. Niyo mpamvu nkwinginga kugira ngo mwakire, agufate ukuboko, agukure mu gitabo cyo kurimbuka, akwandike mu gitabo cy'ubugingo. Ndababwira ni ukuri, Imana irabakunda kandi Imana irabashaka. Ni ukuri, Imana yaduhaye umwana wayo, ntabwo izabura kuduha n'ibindi byose. Icyo dusabwa ni ugukora ibyiza, icyo dusabwa ni ugushaka ubwami bw'Imana no gukiranuka. Ibindi byose izabiduha, ibindi byose izabitwongerera, kuko byose biri mu biganza byayo. Kandi ni ukuri ngo imbuto iva mu Mana ngo iruta izahabu nziza. Oh haleluya! Bene data, nimureke dushake imbuto iva mu Mana, kuko ngo iruta izahabu nziza. Imana itugirire neza. Ni ukuri ndabinginga, nimureke twegere Imana cyane, twongere ibihe byo gusenga, kubera ko Imana yaduhaye umwana wa Yesu Kristo idutezemo inyungu. Yaravuze ngo yatanze umwana wa Yesu Kristo kugira ngo twiyunge nayo, kandi natwe iduha umurimo wo kuyunga n'abandi. Imana itugirire neza. Kuyunga n'abandi ni ugukora ibikorwa byiza, ni ugukora imirimo myiza, ni ukwirinda ikibi n'igisa nacyo, ni ukugira ingeso nziza. Oh haleluya! Icyo ni cyo Imana idushakaho, kandi ni ukuri abantu bajye batubona bakabona ko turi abana b'Imana, abenshi bagahindukira Kristo kubera twe. Ni cyo Imana yadushinze, niyo murimo yaduhaye, kugira ngo tuyunge n'abandi dukora ibyiza. Niyo mpamvu mbinginga kugira ngo
ntibupfushe ubusa, kuko Imana nayo idutezeho umusaruro, ishaka ko tuzabona ubugingo buhoraho. Ariko bene data, nimubiharanire nanjye mbiharanire, ntago muzicuza. Ntawiringiye Imana uzakorwa n'isoni. Imana ibampere umugisha. Reka dushime Imana kubw'ubutumwa bwo mu ndirimbo. Turagushimye Mana nziza, tugushimiye kugira neza kwawe, tugushimiye neza n'urukundo wadukunze. Haleluya! Ijambo ryawe ryarambwiye ngo kuko Imana yakunze abari mu isi cyane, ngo byatumye itanga umwana wayo w'ikinege, kugira ngo umwizera wese atarimbuka, ngo ahubwo ahabwe ubugingo buhoraho, ubugingo bw'iteka. Data mwiza, turakwinginze kugira ngo natwe, haleluya, Yesu Kristo tumufate tumukomeze, abe muri twe, kugira ngo tuzabone iherezo ryiza, kuko nicyo washakaga. Uturinde gukora ikibi n'igisa nacyo, uduhe gukiranuka ku gato no ku kanini. Abankurikiranye ndabasengeye, Mana ndakwinginze ubaye kujya bazirikana ubu buntu bagiriwe, uko bwije n'uko bukeye, bitume badasubira mu ngeso mbi. Biteho bagirire neza, barwane intambara bazi neza batazi. Imbaraga z'Imana zibane nabo, buri wese uko agukeneye akubone. Abarwayi bakize mu izina rya Yesu Kristo, bafite intimba n'agahinda baha amahoro mu mutima. Mwami Imana, bari bihebye bagarurira ibyiringiro, pfubyi n'abapfakazi ubiteho. Haleluya! Murimo wakomeza uwagure, ugabanya abarimbuka wongera abakizwa, batarakumenya baye kukumenya, abadahinduka ubahindure mu izina rya Yesu Kristo. Abagore bategereje urubyaro biteho, ubagirire neza kandi ubaremere igifatika. Abakoze Mwami Imana kubabanye natwe, Mwuka Wera naherekeza ubutumwa bwo mu ndirimbo, ukora icyo wagambiriye. Byo mbisenze nizeye mu izina rya Yesu, amen. Nakoze cyane. Imana y'amahoro ikomeze ibiteho, ibamera amahoro itanga, kandi buri wese uko ayikeneye ayibone. Ikiruta byose ikomeze ibarindire ubugingo, kuko aribwo buruta byose. Naho utaha, bye.